Urinde? Yewe kutavuga urinde? Sindi kukumva. Ubwo utari kunyumva se? Urinde? I don't want peace. I want problems always. Bo tugeze rero ku kwezi kwa gatandatu, uri kubyumva neza? Tugeze ku kwezi kwa gatandatu kandi iyi nzu maze imyaka 5 nshyizemo budget yo kuba nakubaka amazu yo kuba nshyizemo abantu bakodesha. Ntabwo nashyizemo ab'ubuntu kugira ngo ibyo ngibyo uri kubyumva neza. Hanyuma se nkubaze ikibazo. Ikibazo? Ubundi wowe, ubundi uri na landlord nyabaye? Ubundi landlord, reka nkubaze, wowe uraje uhise ufata radiyo yanjye. Ejo bundi waraje ufata amafaranga yanjye nari bujye mpahisha. Uzi ko banyirukanye ku kazi? Ntabwo mwagiye mugira impuhwe? None se ko iyi radiyo atari n'iyanjye basi? Nawe ndabizi ko atari iyawe iriya. None se ko uyibitse? Mbaye nyibitse ni ukuba nyifasheho. Ariko rero reka ukwezi nkubwire. kwageze, gira vuba. Ariko se wambabariye Ayo ko ni banyirukanye? amatakira nkoye. Ko banyirukanye ku kazi, wambabariye? None ukakeka ko nakubyaye? Iyi nzu ni iya so, wowe urimo urasaba se imbabazi, si byose siko bimeze? Imbabazi rero ahantu njya nkunda kuzibona kwa muganga na guverinoma, rimwe na rimwe hari igihe igira imbabazi. Buretse Sibyo? gato, buretse gato. Muri aya rero, muri aya mazu ntaya guverinoma. Wisakuriza we! Alo, yewe cya kigabo cyaje kunsohora mwana. Nawe bakwirukanye? Nari nzi ko nje ahantu uri wowe. Wambabariye mu by'ukuri, wambabariye. Ejo bundi wantwaye isafuriya. Yego. Ugarutse untwara inkweto, ugarutse untwara imyenda. Wambabariye ko nta kintu ngisigaranye kuko mu by'ukuri. Ubwo nizere ko uri kubunza imitima, ureba aho urapfunda imitwe ushakira. Wambabariye mu by'ukuri, mbabarira. Reba nk'iyi telefone nayo si iyanjye, sibyo? Ntabwo ari iyanjye. Wambabariye kuko mu by'ukuri. Nizere ko hano atari njyewe ntabwo ndi Croix Rouge, sibyo se? Nyine Nta ariko nubwo se ndi ni Caritas. umubyeyi. None se Nta ni nubwo ndi Caritas, muvandimwe. None se nturi None umubyeyi? se iyi nzu bayimpaye muri Caritas? Ni imfashanyo se? None se Ni wowe iya VUP se nibura? None se wowe? Urakeka inzu mbuhe zava he? Nukuri mbabarira, nta impuhwe ziri kuva. Mana, Rero mana, icyo nakubwira cyo, menya uko ubara. Mana, njyewe wazanyizeho koko, mana. Gerageza. Mana, wazanyizeho. Mpora urufunguzo. Nyine wambabariye mu Oya, by'ukuri. ndi kukubwira ngo Ibi byuma si njye wabishyizeho se? Kandi nyamuneka mbabarira. Mbase rero reka nsohore udusafuriya twanjye twari turimo. Wambabariye koko mu Sawa, by'ukuri. turi kumwe. Nyine wowe mbabarira. Nurubona ubone ko urabunze imitima umbwira ko Wambabariye mu by'ukuri, mbabarira. Ndasohoka hano. Amafuka yo gucuruza ko yamaze, uzi ko amafaranga yo ataravaye? Madamu, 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 madamu. Ubwo kanya nibaza kutwishyuza amafaranga y'inzu baravaye. Madamu, reka tuganire, reka tuganire. Madamu, wambare koko. Rwose. Madamu, reka tuganire koko. Reka tuganire, madamu, reka tuganire, reka tuganire. Ariko se mama, wowe uri kubona utaraza kwica umuntu? Umva, yariye amafuka kandi twari buyacuruze. Umva mwana wanjye, umva mwana wanjye. Irukanka ujya kwa mudugudu, irukanka ujya kwa mudugudu, mubwire ko mukoranyije. Mba mubwire nose nagenda gusiza muri ibi. Ntacyo ugenda wowe, ntacyo ugenda. Genda, genda, genda ujye kwa mudugudu wowe, ntacyo ugenda. Genda kwa mudugudu. Niyo yaza, niyo yaza. Madamu. Kandi dukore. Madamu, reka tuganire koko, reka tuganire, reka tuganire. Madamu, kumbona rero ushaka kuza kunyica, kuiva ku myenda y'100. Sibyo? Kumbona ushaka kuza kunyica kuva ku myenda y'100, agavuga kikonye. Madamu, niyo kibazo. Nyine madamu, nyine madamu, uretse gake, uretse gake, uretse gake. Mwiriwe. Ndabona siporo zanyu zigikomeje. Mama yangu, game over. Ndabona ibi rero ntawabikora atariye. Uwanja wake. Oya, oya. Oya da. Ariko none nawe bakumbuye, muri aho, muri aho. Mukaba umusirimu. Burya naje kuba buriya. Yego. Madamu, bwira burya naje kuba mu minsi yose. Dore ni Rwanda se. Ndabona warashushe da, usigaye uri umusirimu ubu ngubu, ntabwo ugisigaye uhahisha nka miliyoni. Akadamu. Miliyoni nk'ebyiri nizo nkeya. Nizo musigaye muhahira? Akadamu, umugore kubera rata ukurya miliyoni zihari, ahubwo ni umugore da. Akareka waryibuka mu ntoki. Ariko haranakeye barambwiye ngo uvuye i Kigali. Kigali se? Ibyo bintu byore papa, i Kigali umuntu ntajyayo ariko babyanze da. Ntubizi se? Ariko ngo ejo mwagurishije. Inka twarayigurishije da. Twarayigurishije inka, twarayigurishije amafaranga menshi cyane. Ariko ngo muretse gupakuruza nk'imifuka itatu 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 y'umuceri. Ibyo gusa? Ibyo ni bikeya. Ibyo ni bikeya, tugerekaho n'ibigori kwa mudugudu baduhaye ejo bundi bari kudufasha. N'ibishyimbo. N'ibishyimbo. Ubu ngubu tumeze neza cyane. Ariko rata nkabibona umugore wasigaye yarashishe, wanyangwe ni ihene iri kunywa amata, iri amashereka menshi. Abyihorere, afite umugabo, areka buriya. Ariko rero Muri afite umugabo nubwo atabibona, nubwo afite umugabo mwiza cyane umukunda. Ariko nk'ubu nk'ubu musatsi ku kwezi ugutwara nkangahe? Byihorere papa, ibyo bintu byihorere. Utwara amafaranga Angahe? Uzi ibishoro bijyamo aha ngaha? Aha ngubu ngubu wabura nk'ibihumbi 20. 20 ni makeya. Amafaranga. Ayo ni make. Ariko wabaye umusirimu. Dore narakeye ubu ngubu, dore amadigi yabaye amadigi, itama ryabaye itama. Ariko ngo umwana wawe ari kwiga, ngo ubu ngubu yagiye muri internat. Ibyo ngibyo byose twembi n'Imana twagiye ku mavi turasenga, tumaze gusenga Imana irabyemeza. Ikimara kubyemeza tayari. Umwana wanjye ubu ngubu ari kwiga internat, ejo bundi azaza yarabaye umusirikare, natana umusirikare azaba umupayiroti. Ubaye umukire wa muntu. Ubu nabaye umukire, ejo bundi bizaba noneho babyihorera gusa. Noneho rero hari akagahunda kakanshishije. Ngaho mbwiraga rero. Urabona ko nanjye nabubakiye inzu nziza. Mama yangu. Uri umubyeyi. Game Ahubwo over. narakwemera cyane, narakwemera Buriya rero umubyeyi. mu bantu bakodesha amazu yanjye nkunda uri uwa mbere. Uzi ko ntaza nkishyuza nkubwire nawe. Uwanja wake kaingia. Twavuga nabi ubwo. Ariko se mwayabuze kumva muri kugura ibintu, muri kujyana abana ku ishuri, ukambwira ko ibyo bintu ahubwo narinze ngo rwa rufaranga rw'amezi 4 mwamumazemo, namenye ko mwagurishije inka mujyana abana ku ishuri. Ubwo rero mu rwa rufaranga. None se muze nyine urabona? Oya, nta nurabona, ariko rero urabona ko mba nakwishyuje neza. N'ibyo byinyo n'ibyinyo gira vuba. Ikibazo ni uko wenda Nta dufaranga twari twarashize. Afite n'ibyinyo bibi, ariko ntabwo Gira vuba turava w'impinza se mwana, ndi kugenda. Urumva twagurishije inka. Ubu urukono ndi gushinyika nawe rero ukabona ko ndi ibintu biri mu buryo. Yego, nishimira ko umaze mw'amezi 4 nkwihorera. Nyine. Ntabwo desi. Twagize gutya Mwagize gutyo. Twaguze nk'umuceri nyine kugira abana bajye ku ishuri n'abandi. Yego. Ndabyumva neza, mwagize gutyo nanjye ariko nagize impuhwe, ndavuga ati aba bantu ko nsanzwe ngira ubu ntabatakase ugeze ngo se nakugira nka Hingimana ukuntu nsigaye mugira wapi. Ubu ni ukuvuga ngo ngewe uri mu ba landlord nkunda n'umutima wanjye wose, nkababwira ati landlord wanjye niwe nzubaha, nkavuga ngo uri mu bantu nagira ute naha inzu yanjye bakamara amezi 6 nta kintu bagize ute bampaye. Nane rero mwana wanjye, nushaka inzu yimaremo imyaka 4. Mama yangu. Urumva? Imyaka 4 rwose. None se inka, ariko inka yari yarashishe. Game Sibyo se? over. Inka yari yarashishe. Uwanja wake kaingia sasa. Oya, nta mugore uvuga mu bagabo wamangati izo ntera iseseme. Rata rati muntu wanyu uba mu nzu, ni ukuvuga mukodesha mwiza, uri umuntu w'agaciro. Buriya ntajya ntinyuka kubwira nabi mu bantu bose nahaye amazu, ni ukuvuga ngo uri mu bantu beza ngomba gukorera ibintu by'agaciro. Urumva rero muri ibi bintu ni ukuvuga ngo kora ufite agakandara keza, aka karahenda, ariko karahenda kutavuga niko wakundi ndi kugomeza nkubwira ati buriya ingimani ahubwo zaca n'imihini, uzi ko munyuje mwinshi agashaka gupfa. Mama None yangu. rero bwana muyobozi mwiza, ni ukuvuga ngo ku mpuhwe ngewe nkunda kugira umuntu nkawe mu landlord nkunda w'agaciro ugira mu nzu zikagenda neza, impuhwe nguhaye ni izabyara nimugoroba, urazemera cyangwa ntuzemera? Ese landlord, kamaze nkwibariza akabazo no gushaka bimeze. Landlord, kamaze nkwibariza akabazo. Nuko abandi ba landlord bose baba ku isi bishyuza? Oya, ntabwo ariko bameze, ahubwo se izi mpuhwe bazikura he? Izi mpuhwe ntaho bazikura. Landlord. Naho ni nta mugoroba mwana, ndagukunda cyane, ndagukunda. Landlord, nta ribi, nimugoroba naza mfate uko twera, nta kibazo, ariko ugiye ko umugabo aguye undi arenzaho utwatsi. Maana soko humu nala Umva, nanjye ngarutse ku mavuta yanjye, yagarutseho, yagarutseho, yagarutseho rwose. Imyenda barayijyana, buri kintu cyose mfite barakijyana, banyambuye ubusa. Ibuka no cyo kubwiriza induru. Ngoja oya, ngo hita umukurikira, kurikira ngo akwishyura. Gukurikira njye? Ibintu bamwe mu Ubundi kubera iki uyu mugabo amenyera cyane? Urambona, urambona, urambona rwose. Mama. None rero bwana muyobozi mwiza, ni ukuvuga ngo ngewe nkunda kugira umuntu nkawe w'umulandlord nkunda w'agaciro, ugira mu nzu zikagenda neza. Impuhwe nguhaye ni iza ryari nimugoroba, urazemera cyangwa ntuzemera? Ese landlord, kamaze nkibariza akabazo, no gushaka bimeze. Landlord, kamaze nkibariza akabazo. Nuko abandi balandlord bose baba ku isi bishyuza? Oya, ntabwo ariko bameze, ahubwo izi mpuhwe bazikura he? Izi mpuhwe ntaho bazikura. Landlord. Nabone nta mugoroba, ndagukunda cyane, ndagukunda. Landlord, nta ribi. Nimugoroba naza nkifata uko twera, nta kibazo. Ariko ugiye ko umugabo aguye undi arenzaho utwatsi. Maana soko humu tunalala Umva, nanjye ngarutse ku mavuka yanjye, yagarutseho, yagarutseho. Madamu, kamaze. Yagarutseho rwose. Imyenda barayijyana, buri kintu cyose mfite barakijyana, banyambuye ubusa. Ibuka no cyo kubwiriza induru. Ngoja oya, ngo hita umukurikira, kurikira ngo akwishyura. Gukurikira njye? Ibintu bamwe mu Ubundi kubera iki uyu mugabo amenyera cyane? Urambona, urambona, urambona rwose.